هانو أغلون مو كاريريكا لوكسمبورغ يوم بريدي hasojwe igikorwa cy'umwiherero w'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi batuye biga cyangwa bakorera hano muri iki gihugu ndetse n'abatumirwa babo hari uyobora abanyamuryango ba FPR Inkotanyi batuye mu Budage no muri Denmark bitabira iki gikorwa bagize umwanya wo kuganiriza abari bari hano nabo ndetse uhagarariye ambasade y'u Rwanda hano Andre Bucyana nawe yafashe ijambo aganiriza imbaga y'abantu bari bitabiriye uyu mwiherero w'iminsi ibiri twagize n'amahirwe kandi mu gusoza aho ministre akaba na komiseri mu muryango wa FPR Inkotanyi twagira Yezu Gaspari yahaye ikiganiro kuri uyu munsi wa kabiri abanyarwanda bari bateraniye hanga muri uyu mwiherero yabaganirije kandi ku bijyanye n'uburezi n'uburyo igihugu gishyiramo imbaraga ngo bugere kuri buri wese abaganiriza no ku cyerekezo uburezi burimo bujyamo cy'iterambere rwihaye bamwe mu banyarwanda kandi batuye mu Bubiligi basabye ko mu kweshanja mu kuganira basabye ko ikinyarwanda cyahabwa umwanya kurushaho mu kwigisha urubyiruko ruba mu mahanga abandi batanze ibitekerezo mu kiganiro cy'uko abato bakomeza kugira umwanya wo kwigishwa koko ikinyarwanda kurusha indimi z'amahanga aho usanga ababyeyi bamwe badashishikariza abana kuvuga ikinyarwanda ahubwo bakavuga indimi z'amahanga ibyo nabyo byagarutsweho mu kiganiro bagenye na ministre mu gusoza rero uyu mwiherero umaze iminsi ibiri hano Arlo abanyarwanda bishyiriyeho n'inzego zizakomeza kubafasha gutegura ibikorwa nk'ibi ngibi mu buryo busanzwe ikindi nuko wabaye umwanya w'ubusabane reka rero tubasezereho nyuma y'iminsi ibiri tumaranye ahangaha tubagezaho ibibera Arlo muri umwiherero wa APF w'abanyamuryango batuye hano mu Bubiligi tugira tuti mukomeze mugire ibihe byiza bisoza umwaka yari karirima wayigiye hano Arlo.